Mbere y'uko hasigaye iminsi 2 gusa ngo abakinisha amaguru bajye mu kibuga, abakinisha umunwa bo bageze mu minota y'inyongera. Bamwe bati uwagutsinze ntaho yagiye, abandi bati burya si buno kandi akamenyero kayirazamo. Abareba baheruka igikombe mbere ya korona ngo barahiriye kwihorera kuri mukeba. Rayon Sports imaze imyaka 2 itega akabuno APR igakubitaho udukoni dutatu cyangwa tune. Kuri inshuro ngo bizeye amakabutura bambaye, ngo inkoni zizakubita ku makabutura ariko ntizizagera ku kibuno. Umunyezamu wa APR wa gatatu, Ruhamya Nkiko Iva, ati ni ibisanzwe, Rayon Sports izarya bitatu cyangwa bine. Abareba bahise bamwataka bati ariko zihunguye ivumbi, bati abagabo baravuga nazo zikavuga. Abafana ba APR bo baragira abafana ba Rayon Sports inama yo kuzaza kureba umupira bariye, kubera ko ngo ushobora kuzaza kureba match utariye ugatsindwa, wagera mu rugo ukabitamo imyuna. Abanyamakuru baturebye ukuntu umupira ku mbuga nkoranyambaga uri gutambazwa, ntiwatekereza ko bazagira mu kibuga bagakina umwumbati. APR ifite ibitego 7 mu mikino 2 yakinnye na Rayon Sports, ngo irashaka gushyiraho ibindi nka bitatu ikagira 10.